mbere yuko tuvumbura ko dushobora kugenda hejuru y'amazi, abantu twabaga mu bihugu byacu gusa tutazi ku isi yo hakurya y'amazi sa. Nyuma yuko tuvumbuye amato tukagenda genda isi, byageze ingaruka zikomeye mu mateka yacu nk'inyoko, aho byavuyemo ubukoloni n'ibindi bitandukanye bikidukurikirana uyu munsi. Ibi byose ni mu kiganiro amateka cya Genesis TV. Je tugiye kubana nditwa Beric Munyeshyaka. Mbahaye ikaze muntu tubona uyu munsi, wowe nanjye tubarezwa mu cyiciro cy'inyamaswa cy'inyoko yitwa sapiens cyangwa se homo sapiens. Kera cyane mu bihumbi magana by'imyaka nta myenda yabagaho, ntitwari tuzi kwambara, ntitwari tuzi guhinga no guteka. Byose byaribwaga twashoboraga gushikura, twabiryaga ari bibisi. Umuntu akirirwa arwana no gushikanuza inyama mbisi n'amadegede mabisi amasaha atanu ku munsi. Umuntu w'icyo gihe yagiye atera imbere avumbura ibikoresho yakoze mu mabuye, avumbura kurya ibiryo bihiye, nyuma yo kuvumbura umuriro arambara arikwiza, avumbura ubuhinzi arema amato n'indege. Ibimaze kuvuga nta nubwo binsabye umunota wose, gusa byabaye mu mamiliyoni y'imyaka ishize. Mbere yuko tuvumbura amato abasha kwambuka inyanja, abantu icyo babashaga gukora ni ukoga mu migezi n'ibyuzi, nabwo bakidumbaguza gusa ku ntera ngufi cyane. Nk'ubu abasangwa butaka ba Flore bakoronijwe imyaka isaga 1850 ishize, ntibigeze babasha kugenda mu mazi magari, ndetse nta n'umwe muri bo wigeze abasha kugera ku mugabane wa Amerika, Australia cyangwa ibirwa bya Madagascar, New Zealand na Hawaii. Nk'uko ahantu hose umuntu w'uyu munsi yahagenda munsi y'iminsi irindwi. Mugiye kuva muri Afurika y'Iburasirazuba ujya mu Bushinwa byari kubasaba imyaka 10,000 bagenda n'amaguru. Mu gihe umuntu uhagurutse i Kigali Kanombe nawe yerekeje i Beijing mu Bushinwa mu ndege igendera ku muvuduko w'ibirometero 885 ku isaha, ahagenda amasaha 12:44. Muri make urugendo abasokuruza bacu bari gukora imyaka 10,000, bamwe bagapfira mu nzira abandi bagasazira mu rugendo, kugeza igisekuruza kimwe gipfuye hakaza ikindi nacyo kizapfira mu rugendo kugeza ku bisekuruza bisaga 100. Igihe twabara ko umuntu umwe wenda yapfaga yuzuza imyaka 100, urugendo ibisekuruza byari gutikiriramo bigashira, tw'uyu munsi turukora mu gihe kingana na kimwe cya kabiri cy'umunsi, hafi igihe kingana n'icyo bamwe muri twe bamara mu kazi kabo ka buri munsi. Inyanja ntabwo yabaye ikibazo ku bantu gusa, ahubwo yakumiriye n'inyamaswa zabaga ku migabane itandukanye nk'Aziya na Afurika n'ibihingwa kuba byakwambuka inyanja bikagera mu isi yindi. Icyavuye muri ibi ni uko ibinyabuzima byari byitaruranye nk'ibiba muri Australia na Madagascar, byahuye n'ubwihindurize mu bwoko bunyuranye bw'imiterere itandukanye cyane n'ibyari bituranye nka Afurika na Aziya. Umubumbe dutuyeho witwa isi wari utuwe n'ibinyabuzima byinshi kandi bitandukanye cyane nuko bemeza uyu munsi, kuko isi yari imeze nk'igizwe n'imibumbe itandukanye, buri wose ufite ibihingwa n'inyamaswa ziwubaho zihariye. Gusa muntu ugezweho uzi ubwenge, wowe nanjye, uwitwa sapiens, yari agiye gushyira iherezo kuri ibi byose tumaze kuvuga. Uyu munsi biroroshye ko umuntu wo muri Amerika utazi ku isombe ibaho abona ibiti by'isombe akabihinga akajya irya uko abyifuza, natwe mu Rwanda tukabona ingemwe z'imbuto za pomme tukazihinga tukazirya tukanazicuruza uko tubyifuza, ndetse imbwa yo mu Burayi igasenzanya n'iyo muri Kenya zikabwagura ikibwana kiremo ubwoko bushya. Ibi uyu munsi biraba yewe no kugeza ku bantu b'ibyimanyi, ariko kera ibi ntibyashoboraga kuba, kuko wari utuye ku mpera z'isi niyo si yarazi, utuye muri Afurika nawe niyo si yarazi. Twari tugozwe n'inyanja kandi tudafite uburyo bwo kuzambuka. Uko umuntu yaje gukomeza kwisobanukirwa no gutekereza kure, ibi byatumye yemeza kurenga umugabane wa Afroasia wari ugizwe na Afurika y'uyu munsi kongeraho na Asia, akiyemeza kujarajara mu bindi bice by'isi yo hanze. Amateka tubwira ko isi tuzi uyu munsi igizwe n'imigabane irindwi itandukanye cyane n'iyahoze igizwe n'ubutaka bumwe bwa rutura bwari bukoze umugabane witwaga Pangea.
Ibi byabayeho hagati y'imyaka 299,000 na 273,000. Gusa mu myaka 175,000 ishize, nanone uyu mugabane rutura waritandukanyije, urongera urihuza inshuro ndetse zirenze imwe. Uyu munsi imigabane y'isi igenda itandukana ku ntera ya santimetero 2.5 buri mwaka. Icyavuye mu buvumbuzi bwa mbere bwo koga mu nyanja tukagera ku yindi migabane no gukoloniza Australia tukayigarurira. Ibi byabaye mu myaka 1945 ishize. Kugira ngo abantu babashe kugera muri Australia, byabasabye kugendagenda mu miyoboro n'imigende yakozwe n'amazi. Ahimwe n'imwe yabaga ifite umurambararo w'ibirometero, ndetse bakigerayo mu ijoro rya mbere bagombaga kwiga uko bagomba kubaho muri ubwo buzima bushya. Iyi ngingo ikomeza ivuga ko ba sapiens dukomokaho bageze bwa mbere muri Australia mu myaka 1945 ishize, baturutse aho babaga mu myigimbakirwa ya Indonesia igizwe n'uruhurirane rw'ibirwa bitandukanywa na Aziya yo hagati yabyo n'utuyira duto cyane tw'amazi. Mu kugira ngo babashe kwambuka mu mazi, bize uko bakubaka ibikoresho bibasha kugenda hejuru y'amazi bifashishaga mu burobyi. Ibi biza kurangira bana abacuruzi n'abavumbuzi bagendagendaga bashakisha ubutaka bushya. Akenshi buri nyamabere ihinduye ubuturo ikajya gutura mu mazi, ibigomba guhura n'ubwihindurize butuma ihindura imiterere yaba iy'imbere mu mubiri n'inyuma kugira ngo ibashe kubaho hantu. Gusa abantu bitwa ba sapiens bafitanye isano rya hafi n'inguge zo mu mikenke ya Afurika bavuyemo abahanga mu koga inyanja, bitabasabye kumera imirizo cyangwa ngo amazuru yabo yimuke ajye hejuru ku mutwe nk'ibifi binini bya rutura byitwa whale kugira ngo biborohereze guhumeka igihe bari mu mazi. Ahubwo abantu babubatse amato, biga kuyatwara, ndetse ubumenyi nibwo bwatumye babasha kugera muri Australia baranahatura. Kugeza uyu munsi nta bushakashatsi burabasha kwerekana ibisigaratongo by'ubwato n'ibindi byakoreshejwe mu myaka 1945 ishize by'abantu bagiye gutura ku mugabane wa Australia bwa mbere. Impamvu nuko uyu munsi bitewe n'ubwiyongere mu butumburuke bw'amazi y'inyanja, ibi byatwikiriye burundu bisigazwa bishobora kuba byarasigaye aho byagiye muri metero 100 munsi y'inyanja bigatwikirwa n'itaka ryivanze n'amazi. Gusa nanone ntawakwirengagiza ko nyuma y'imyaka muntu ugezweho uwitwa sapiens ageze muri Australia yatangiye no kwigarura utundi duce byari bituranye nko mu birometero 200 akabasha kwigarurira uduce twa Manus mu birometero 100 yambutse amazi nta buhanga mu kugashya afite. Urugendo rw'abantu nk'inyoko bigarura Australia ni kimwe mu bintu by'ingenzi mu mateka. Ibi ni ingenzi cyane nk'igihe Columbus yajyaga ku mugabane wa Amerika cyangwa urugendo rwa Apollo 11 ku kwezi. Ibi bizahora ku mpapuro za mbere mu bitabo bivuga ku duhigo twabaye mu mateka y'isi. Impamvu ni uko uru rugendo rwabaye ku nshuro ya mbere abantu biyemeje kujya hanze y'umugabane wa Afrasia, nanone ni rwo rugendo rwa mbere mu mateka inyamabere nini yari ibashije kwambuka umugabane wa Afrasia yerekeza muri Australia. Umuntu ageze aha muri Australia yahindutse inyamaswa ya mbere iyoboye izindi mu rusobe rw'ibinyabuzima n'uburyo zihigana, ndetse iki gihe umuntu yahindutse inyamaswa itinyitse cyane ku mubumbe wose w'isi. Kuva icyo gihe umuntu yazanye imico itandukanye cyane, gusa ingaruka zabyo zisa n'izirengagijwe. Aba baje gutura muri Australia ntabwo baje ngo bayituremo uko bayisanze, ahubwo bo bashatse kibaho nk'uko yasanze bameze. Bisobanuye ko bayihinduye bigendanye n'uko bari bameze, ahubwo bo ntibihinduye bigendanye n'uko basanze imeze. Abantu ba mbere bakandagiye kuri ubu butaka, birashoboka ko ibikandagizo byabo byahanaguwe n'amazi y'inyanja mu buryo bworoshye, ariko umuntu ugezweho we ibikorwa yakoze aha byari bigoye ko bisibangana. Igihe umuntu yageraga aha yahasanze inyamaswa zitangaje, aho nibura washoboraga gusanga kangaro ipima ibiro 200, ukasanga intare nini cyane, inyoni ziririmba mu biti zikubye ubunini inyoni ya Autriche isanzwe isumba umuntu, ukahasanga n'imiserebanya imeze nka dragon. Ibi bikaba ari ibyo kabinini akenshi bakunze gushyira mu nkuru mpimbano bita fiction.
hakaba n'inzoka zireshya na metero eshanu byose byibera mu mashyamba. Ukuyemo inyoni n'ibikururanda, izindi nyamabere nka kangaro zabyaraga utwana duto. Nyuma y'ibinyejana bike by'imyaka, izi nyamaswa zari nini cyane nk'imiserebanyi iruta kuri ingona ntiyari kibarizwa aha. Uruhererekane rw'uburyo inyamaswa ziryana hagati yazo kugira ngo urusobe rw'ibinyabuzima rukomeze kubaho rwarangiritse cyane, ubwarwo rukongera rukisubiranya. Ese ibi twabyita amakosa yakozwe na muntu? Benshi mu bahanga n'abashakashatsi b'uyu munsi aya makosa bayashyira ku ihindagurika ry'ikirere. Kabone nubwo twakwemera ko habaye ihindagurika ry'ikirere muri Australia mu myaka 2045 ishize, yego nibyo ryarabaye, ariko iyi mihindagurikire ntabwo ishobora na rimwe gutuma habaho irizimira ringana gutya. Uyu munsi ikibazo cyose kivutse usanga tugitwerera ihindagurika ry'ikirere, ariko se ubundi amakosa nayande? Nayikirere cyangwa nayacu? Ikirere cyacu ntikijya kiruhuka, cyuzuyemo ibyotsi n'ibyuka by'uburozi twoherezamo buri munsi, ndetse buri kimwe kibaye ku isi tukitirira ko gifitanye isano n'ihindagurika ry'ikirere. Ariko se ninde uterera ihindagurika ry'ikirere? Muri make, uyu mubumbe dutuye ni kenshi wahuye n'ibihe by'ubukonje n'ubushyuhe bisimburana. Mu mamiliyoni y'imyaka ishize ni kenshi hagiye habaho ibihe by'urubura rudasanzwe, aho nibura ko mpuzandengo ibi bihe byabaga buri myaka 100,000. Igiheruka cyabaye hagati y'imyaka 2025 n'2015 ishize. Nk'ubu hari inyamaswa zari zimeze nk'ibirura binini cyane zitwaga diplodon, zagaragaye bwa mbere muri Australia mu myaka 1,500,000 ishize, ndetse zizabayeho mu myaka y'urubura isaga 10 birayirokoka, ndetse zongera kurokoka ibihe by'urubura rwo mu myaka 2025. Ariko igitangaje mu myaka 2025 ishize, izi zarazimiye burundu. Ese kuki zazimye ari uko muntu akandagije akarenge aha? Nibura nibutekereza ko izi diplodon zari kuzimira kuko zari inyamaswa nini gusa, nta kibazo wenda byari kuba. Ariko se kuki 90% by'inyamaswa zose zazimiriye hamwe n'izi diplodon? Uyu munsi biragoye cyane kuba watanga ubusobanuro buvuga ko igihe sapiens yageraga hano byahuriranye n'igihe izi nyamaswa zari ziri gupfa zigashira burundu. Niba dutekereza ko ari ihindagurika ry'ikirere ryateye izimira ridasanzwe ry'izi nyamaswa, irihindagurika ry'ikirere iyo ribaye ntabwo ryibasira inyamaswa zo ku butaka gusa, ahubwo n'inyamaswa zo mu mazi zigirwaho ingaruka n'iyi mihindagurikire. Kugeza ubu nta zimira ridasanzwe ry'inyamaswa zo mu mazi ryagaragaye mu myaka 2045 ishize. Kuba harabaye izimira ry'inyamaswa no ku butaka, izo mu mazi ntizihungabane, bishobora kuba imwe mu mpamvu nziza zisobanura uruhare rwa muntu muri iri zimira. Mu myaka 800 ishize, ubwo abantu ba mbere abitwaga ba Maurice bageraga muri Nouvelle-Zélande, ubwoko bwinshi bw'ibinyabuzima binini bya rutura byarazimiye hamwe n'ubwoko busaga 60% bw'inyoni. Ukuri nako byagenze kuri mammoth, ubwoko bunini cyane bw'inyamaswa zo mu muryango w'inzovu, zamaze imyaka ibarirwa mu mamiliyoni ziba mu mpera z'amajyaruguru y'isi. Gusa ubwo abantu batangiraga gukwira ku isi no ku mugabane wa Eurasia na Amerika ya ruguru, bagiye bahitana nyinshi muri izi nyamaswa bakanazikoma bazibuza amatware yazo. Mu myaka 1,100 ishize gusa, nta nyamaswa n'iyi n'imwe wari gupfa kubona yo mu bwoko bwa mammoth ku isi, usibye kubirwa bimwe byitaruye ahari nke cyane, zakomeje kubaho ibinyagihumbi by'imyaka mike kugeza ubwo mu myaka 400 ishize zose zazimiye burundu, ubwo umuntu yagiraga kubirwa bya ubangere aho izarokotse zari ziri. Uyu munsi mammoth zisigaye mu bishushanyo uri kureba gusa, ndetse hatageze igikorwa abuzukuruza babuzukuruza babuzukuruza bawe ba 10 bashobora kuzumva ingagi mu migani nk'uko uyu munsi uri kumva mammoth nk'umugani. Mu mateka bisa nk'aho umuntu ugezweho uzi ubwenge, uwitwa sapiens, ariwe wowe nanjye
bisa nk'aho turi abicanyi ruharwa b'urusobe rw'ibinyabuzima. Ariko se nanone, abantu bose bageze muri Australia bwa mbere ko bari mu gihe kibuye, igihe cyo gukoresha ibuye nk'igikoresho cy'ibanze, ni gute baba barishe izi nyamaswa zose? Kuri iyi ngingo hari ibisubizo bigera kuri bitatu biyisobanura. Icya mbere ni ubunini bw'inyamaswa. Iki cyabaye impamvu ya mbere yo kuzimira kuko zororoka buhoro cyane. Kugira ngo zime bifata igihe kirekire, zikabyara abana bake, ndetse kuva igihe yimye igahaka kugira ngo izongere kwima bigafata ikindi gihe kirekire. Ku badasobanukiwe kwima ni igihe inyamaswa runaka ishobora guhuza n'indi bitsina, hakaba habaho kwirema k'umwana biturutse mu ntanga zazo. Akenshi babyita guhaka ku nyamabere nk'inka n'ihene, naho imbwa zikabwegeka. Abantu bo ntabwo bima batandukanye n'inyamaswa z'igitsina gore, kuko bo barasama. Iyo bagiye mu bihe by'uburumbuke babyita imihango, mu gihe inyamaswa zo akenshi bakoresha ijambo kurinda, zo zirarinda. Umuntu w'igitsina gore igihe cye cy'uburumbuke kiboneka buri kwezi, nibura hagati y'iminsi 3 n'5, agatwita igihe kingana n'amezi 9 akabona kubyara. Mu gihe nk'inzovu zo zishobora gutwita imyaka 2 ndetse ntizibasha kurenza abana 4 cyangwa 5 mu buzima bwazo. Mu gihe twebwe abantu harimo ababyara abana 12, abana baruta kure abagize ikipe y'umupira w'amaguru. Ibi byumvikanisha ko nk'ubu umuntu yiyemeje kujya yica inzovu imwe buri kwezi, ibi byaba bihagije ngo ateze izimira muri uyu muryango mu gihe gito, kuko mu myaka 2 gusa izo yaba amaze kwica zaba zirenga 12 mu gihe havuka imwe. Urumva ko izipfa zaba zirusha ubwikube inshuro 12 ugereranyije n'izivuka. Uko niko byagenze ku nyamaswa nka diplotodo na mammoth. Impamvu yonyine ituma abantu dukomeza kubaho ni uko abavuka baruta bapfa. Nibura habarurwa ko iyo hapfuye umuntu umwe havuka abandi 2,39. Inyamaswa nini nka diplotodon n'izindi zari nini dutura zabaga muri Australia zose byari byoroshye ko zimarirwa ku icumu na muntu. Abantu bari baratuye ibice bya Afro-Asia mu myaka isaga 2,000,000 ndetse baravumbuye uburyo bw'ubuhigi bushya. Batangiye guhiga inyamaswa nini cyane mu myaka 1,400 ishize. Nyuma inyamaswa nini zo muri Afurika zatangiye kwiga kubahunga, aho zabonaga inyamaswa yose isa nk'umuntu zarirukankaga zigahunga kuko zari zibizi neza ko nta keza ke. Ibi byari bitandukanye cyane n'inyamaswa nini basanze muri Australia. Izizo nta makuru zari zifite, ntizari zarabonye umuntu ngo zimenye ko yaraje kuzimarira ku icumu. Nta mwanya zabonye wo kwiga ku muntu no kumenya ko aho zimubonye zigomba kwiruka. Zabonaga umuntu nk'akanyamaswa gato kadafite icyo kazitwaye, kuko umuntu nta menyo y'imikaka yari afite. Muri make zabonaga ntacyo yazitwara, gusa zarishukaga. Mbere y'uko zihererekanya uturemangingo ndangasano tugize ubwoba bwa muntu no kumwirinda ku bari gukomoka kuri zo, zahise zishira umusubirizo. Impamvu ya kabiri ni umuriro. Igihe muntu yageraga aha muri Australia yari yaramaze gusobanukirwa neza imikorere y'umuriro, kuko yawifashishaga cyane mu buhinzi. Iyo muntu yahuraga n'ishyamba ry'inzitane ryose yarishyiraga hasi akaritwika, ahatabashaga kwinjira akahinjira akamufungurira amarembo y'ubuhigi. Mu kanya nk'ako guhumbya, urusobe rw'ibinyabuzima muntu yaramaze kuruhindura. Impamvu ya gatatu ni ikirere. Ihindagurika ry'ikirere ryibasiye Australia mu myaka 1945 ishize ryatumye imera nk'isigaye ku gasi, aho byari byoroshye ko inyamaswa nyinshi zihura n'ingorane zikomeye. Mu bihe bisanzwe n'ubundi urusobe rw'ibinyabuzima harimo n'ibidukikije, iyo bihuye n'ikibazo gisanzwe birongera bikagikemura ubwabyo nk'uko byahoraga bigenda. Gusa byaje kugera igihe muntu arasunika cyane arenza kwihangana k'urusobe rw'ibinyabuzima n'ibidukikije, arenzaho amaboko yabyo agarukira, amera nk'ubitaye mu kuzimu kwa k'umuriro. Iyo ufashe ihindagurika ry'ikirere ukongeraho n'ubuhigi muntu yakoze amanywa nijoro ahiga inyamaswa, ibi byari bimeze nko kuzimisha umuriro peteroli.
cyangwa nk'uwivuza uburwayi bw'umutwe yatewe n'inzoga izindi nzoga. Muri make biragoye kwizi inyamaswa zari kurokoka izimira ridasanzwe ziri guhangana n'ibintu birenze kimwe. Uyu munsi bitekerezwa ko iyo muntu adakandageza akarenge muri Australia, uyu munsi twari kuhasanga imiserebanya ingana n'ingona, ukahabona inyoni zikubye ubunini inshuro eshatu uko wawungana, na kangaro twa dusimba tugenda dutaragurika dufite uburebure bwa metero ebyiri na kimwe cya gatanu cya toni nk'ibiro. Ubwangizi muntu nk'inyoko yakoze mu mateka si ubu bwonyine yakoreye muri Australia. Muntu ntiyatinya n'ibice bikonja cyane by'impera z'isi, hose yagezeyo abasha kuba mu rubura, yica inyamaswa asanzeyo, ndetse ibi byakomeje kugira ingaruka zitandukanye ku rusobe rw'ibinyabuzima n'ubwangizi ku mubumbe muri rusange. Bimeze nk'aho muntu yari ari gusaba ishoka ngo ateme ishami yicayeho. Ese ibi byagenze bite? Ikiganiro amateka cy'uyu munsi nahagihumurije ni ikiganiro cya GENESISTV. Munyemerere tuzasubire ubutaha. Gitwa abanyindi twa Beric Munyeshyaka. Mugira amahoro.